Nshuti bakunzi nkongiye kwirwana amahoro amahoro tugiye kubagezaho ni uko twakagombye gushimira yuko turi mu gihugu gifite umutekano ndetse tukaba tumaze iminsi tubona ibiri kugenda biba hirya no hino cyane cyane duhereye nko mu gihugu cya congo ni mu gihe sorutana imakenga akomeje kugenda akora amateka atigeze babona bakunzi ba mr joy nda tv nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru n'uko ubu ngubu Sultan makenga yaje kugaragaza impamvu itari nziza ndetse bakaza kuvuga ko byanze bikunze Sultan makenga yaje gutanga igitekerezo cyo gutera iki gisirikare cya ndetse aho M23 yaje kuvuga ko byanze bikunze ngo ishobora kuzafata aka gace kabona gana ndetse na za mushaki aho bitangiye kugenda bivuga ko byanze bikunze igisirikare cya c kigomba kuzafatirwa ingamba zikomeye cyane ni twavuga amakuru tugende twiyibagiza ibiri kugenda bibera hirya no hino muri iki gihugu ndetse bikaba bivuga ko perezida giseked'cirombo yaba agiye kugirana n'ikiganiro ndetse n'umutwe wa emuventituruwa ni mu gihe bi ngibi bikomeje kugenda bivugwa ko abakunzi ba m makumyabiri na gatatu ngo bari gufata bagatabwa muri yombi ndetse bikaza kuba ngombwa ko baza kubica uru rupfu rubi ni mu gihe sorutamimacenga n'abambari be bose baje bamanuka bagiye kugota umujyi wa gereza ndetse bikaba bivuga ko ahangaha mu mujyi wa goma hari harinzwe bimwe birenze ndetse hakaba hahari gereza ikaba yari iri kugotwa n'umutwe wa emuventi turuwa abakunzi ba Mr joye nda nk'uko rero dusanzwe tuyabagerezaho ku gihe nta kindi musabwa mugomba gukora sabone cyangwa se sabusikurayi burayike sheya komenti ahasigaye ubundi tukagendana nsangwa nsani ni wa mwana wanyu musamariyane utarasama mu cyaha kimwe nk'uko dusanzwe tubagerezaho amakuru ku gihe areka amakuru yacu tuyahere mu gihugu cya cya burundi ndetse bikaba bivugwa ko byanzu bikunze ndayishimiye evarisiti akomeje kugenda atanga amateka amwe amge, n'amwe atigeze abaho ariko gusa ikaba yaba yara, yaraje kwihanganira ibiri kugenda biba hirya no hino ndetse bikaba byaraje kuburirwa igisubizo e ni mu gihe ibintu byose bikomeje kugenda biba agatereanzamba cyangwa se akarushya nzamba ndetse aho bamwe na bamwe bari kuvuga ko byanze bikunze ngo ababacanshuro baba bafite uruhare rwo kugambanira e iki kigo ndetse byanze bikunze bakaba bataramenya igisubizo e cya kindi cy'ukuri ndetse aho bamwe bari kugenda bagaragaza imitima ikomeye cyane ndetse bakaba bazira ubwoba bwabo ndetse bikaba bivugwa ko bya biganza bikunze bikomeje kugenda biba agatereranzamba cyangwa se agatererandushyi ntimugi ibingibi bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane mu baturage bakunzi ba Mr misita da nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu nta kindi musabwa usibye gukora ibyo ngibyo twababwiye ndetse bikaba byaba ari inkunga ikomeye cyane kuri mwebwe ntitwabagezeho amakuru tugende twiyibagiza ibiri kugenda biba hirya no hino aho umutekano utari kugenda uba neza mu gace ka bukwavu ndetse na za kirori rwe utibagiwe za kirori rwe ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze ngo ibi bintu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane ni mu gihe Sorutani macenga yaje gushorera ingabo ze ahasigaye ubundi akazijyana ku rugamba ubwo perezida Giseke gisirikadi yari agiye kuhasiga ubuzima ubwo yari akurikiye uyu muryango cyangwa se aha hantu bitandukanye ndetse bakaba barimo bavuga ko bigomba kuzashakirwa igisubizo gikomeye cyane bakunzi ba misita joyinda nta kindi mwebwe mugomba kuwukurikiza nuko mugomba kutubwira icyaba kiri kugenda neza cyangwa se byaba biri kugenda neza mukagira icyo icyo mutubwira bitewe nuko duhari ku bwanyu yuko mudahari nta kintu twakwigezaho ndetse bikaba bivugwa ko ubu inshuti bakunzi nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu reka amakuru yacu tuyahere mu mujyi wa goma ndetse aho byaje kwambikana ni mu gihe M23 ikomeje kugenda igaragaza ibikorwa byinshi cyane ishaka kuzana ubutwari ndetse n'ubwigenge kubuzana mu baturage akaba ari byo babashije guhitamo ni mu gihe ibi bikomeje kugenda bigaragazwa n'amahanga yose ko M23 iri kugenda ikora ibintu byiza cyane ndetse bikaba binavuga ko byanze bikunze M23 ko ariyo ifite ijambo rikomeye cyane kurusha M23 ni mu gihe ibi ngibi bikomeje kugenda bisakara amahanga yose aho ubungubu perezida Gisekedi ari guhabwa ndetse akaba ari no guhamagarwa n'ibindi bihugu bikomeye cyane ndetse ko bagirana ibiganiro ndetse bikaba bitaragize icyo bibyara ni mu gihe ibingibi bikomeje kugenda biyobera amahanga yose cyangwa se isi yose kimwe nk'uko ibintu bimaze kuba agatereranzamba cyangwa se akarusho nzamba abakunzi ba minisita joyi TV tivi ntacyatuma tutabagezaho amakuru y'uyu mugabo sorotani macenga aho akomeje kugenda agaragaza ubutwari bwose n'ubwigenge bwose ko yaba yaragize ni ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze ngo umajoro wiri ngoma nawe akomeje kugenda agaragaza amateka meza cyane atigeze abaho mu buzima bwe ndetse bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane nta cyatuma rero tutavuga amakuru meza cyane yizewe bitewe n'uko natwe mudukurikira nk'uko natwe tubibona kandi nk'uko twiyemeje ko tuzajya tuyabagerezaho ku gihe nuko ubu ngubu kuriza saha ibintu bikomeje kugenda biba amayobera amatagatifu ndetse abenshi muri bo bitangiye kuvuga ko byanze bikunze ngo iyi simukadi cyangwa se nyiri, nyiri uyu murongo wa aba wafatiwe kuri uyu majoro uri ngoma arikubasha kuvugisha abari basanzwe bakorana ndetse bikaba byaje kuvuga ko amakuru yaba yari yaje gutangwa mbere y'uko agira icyo bakora cyangwa se n'icyo bagira batanga reka amakuru yacu tuyasoreze ahangaha nta wundi wabagezagaho amakuru ni Mr arjoyinda kimwe nk'uko duhari ku bwanyu y'uko mudahari ntacyo twabasha kwigezaho kandi twavuze ko tuzakora gatanu kuri gatanu cawe cawe